Umva man, reba bariya bana wana, buriya uwabageraho akareba ukuntu baba bari kubikora, ndabona byaba ari sawa. Reka tugereyo ahubwo mwana, tugereyo batarasoza. Nguhaye ikaze nanone hano kuri Lioness All Talent cyangwa se Lata. Mvugira ngo Lata. Oui, turaje tubasanze hano. Nari ndimo nitemberera gutya muri quartier, mbona abana bari kuri iki kibuga, ndavuga se bari abana barimo gukora ibiki? Ndavuga nti reka nze nanjye mumbwire ibintu muba murimo hano. Ese ibi bintu muri gukora mwabitangiye ryari? Hagere umuntu uza atubwire, umwe muri mwebwe watubwira igihe mwabitangiriye. Ntabwo mubizi, ntabwo mubyibuka. Reka nsabe coach nasanze ahangaha aze atugezeho igikorwa kibera ahangaha ndetse n'iyi team aba ari kumwe nayo. Welcome, welcome. Ariko murabanza munatwibwire kuko ntabwo tubazi, tugeze ahangaha nyine muri izi gahunda, ariko nagira ngo mwibwire abakurikiranye Lioness All Talent cyangwa se Lata. Mwebwe muri bande dusanze ahangaha? Okay, murakoze cyane. Buri njye busanzwe nitwa Coach Bright, ntoza team yitwa Tomorrow Kids. Team yanjye yitwa Tomorrow Kids. Tomorrow Kids. Yeah. Ese iki gitekerezo cya Tomorrow Kids mwagitangiye ryari? Nibwo mubitangiye cyangwa mwabitangiye kera nuko twebwe tubabonye mugeze kure? Ni ukuvuga ngo nubwo iminsi yose dukora tutabana namwe, ariko igikorwa cyo kubyina tukimazemo amezi asaga 4 kuko twatangiye mu kwa 3. Mu kwa 3. Mumaze kubimenyera? Tumaze kubimenyera cyane. Nabonye n'aba bana ba Tomorrow rwose babirimo neza, bazi kubyina, bafite amapasi. Ibi bintu ubundi murabyuka mukumva bibajemo, ni ibintu murara mubirota, bigenda gute kugira ngo umenye kubyina ibintu nk'ibi ngibi? Nkawe nka coach uraza waraye ubirota cyangwa bigenda gute? Dusobanurire. Ni ukuvuga ngo kubyina hari icyo nyine twita choreography. Iyo utabasha nyine kopeninga mind ngo wenda ubashe kwikreatingira choreography uri bushyire mu ndirimbo ya nyine runaka muri challenge uri buze kubyina cyangwa indirimbo uzitoza na peti bawe, ku buryo n'umpeti wose wamutungura avuga ati ngo aye ndirimbo, we azagenda ahite asecinga muri za choreography zose twitoza, we abashe kumenya ati choreography irajya mu indirimbo, ahangaha arajya mu choreography, ibintu nk'ibyo ngibyo. None se ubitekereza gute? Ni ibintu bizamo ukavuga ati injyana igiyemo, ugahita uhimba utuntu uri bubyina wowe tukizana? Okay, nyine ngiye numva indirimbo, ngiye ndeba indirimbo cyangwa nkayumva, nkavuga ati mfashe agapa kamese gutya nkagashyira muri iyi sound kagwamo, urumva nkatekereza kandi gapa nyine agachoreography, nkavuga ati naka nkashyizemo agateranyaho kaza kuri step ya kabiri, nka creatinga n'akandi gutyo mpaka ubonye choreography ziri buze kujya muri ya sound. Kumbe niko bigenda. Njye ntago nari mbizi, nari nzi ko mubona indirimbo uko ba nyirazo baba bazikoze akaba ari byo mubyina, kumbe mwe muba mwifitiye creativity yanyu. Creativity yanyu ni byiza cyane, ni impano rero, ni impano kandi impano nziza. Ndatekereza ko munayikunda kubera ko nibe muza gukora ahangaha buri munsi ni ukubera yuko mubikunda. Ese ibi mwatangiye gukora hari ikintu byaba byarabagejejeho cyangwa nuko mukiri gutangira nta kintu gifatika, wenda tuvuge nko mu kunguka mu nyungu, uretse kuba mwishima mukabyina mugakora ibintu mukunda, hari inyungu zatangiye kwinjira kubera ibi ngibi mukora? Okay, ni ukuvuga ngo buriya ikintu cyose, umushinga wose upanze uba uzi n'icyo uzawukuramo. Kugeza ubu ngubu ntabwo wapanga gukora umushinga uyiteguye ako kanya nyine utarawugeza kure. Urabanza ukawupuraninga ukawukora, hanyuma ukazabaza inyungu after bitewe n'aho mugeze. Twebwe ibyo dukora ni byiza pe, ni n'akazi tuba turimo, ariko ni ukuvuga ngo igihe cy'inyungu ntabwo kiragera, kizagera, ariko kugeza ubu ngubu inyungu ntabwo zari zaza. Yego. Mutangiye vuba, uko byagenda kose ntabwo wakora ikintu ngo ntuzagire inyungu. Ubu rero kuko twaje kureba impano zaba Tomorrow Kids. Ndashaka kugira ngo badushyiremo nk'akantu, ni choreography, badushyireho akaziki, buri muntu anyiyereke, twe turebe izi mpano dufite aha ngaha muri Tomorrow Kids. Urubuga ni urwanyu. Wow, ndatunguwe cyane no kubona izi mpano. Harya izina ryawe ninde? Banyita Cyubahiro Jean Pierre. Bakwita? Cyubahiro Jean Pierre. Cyubahiro Jean Pierre. Nese ibintu byo kubyina ubyumva gute? Kuki ubikora neza cyane? Shaka kubyina ni impano nziza. Ni impano nziza. Mu rugo papa wawe se yigeze abyinaho cyangwa mama? Mama niwe wabyinnye. Ah, wow, murumva ko isuku igira isoko. Ubundi nta muntu wakora ibi bintu adafite ahantu abikura. None se wumva ibintu byo kubyina uzabikomeza, cyangwa wumva hari igihe uzagera ukabyihorera, ukajya nko mu bindi? Nyine nimbona bikunda nzabikomeza. Nubona bikunda uzabikomeza. Mu rugo barabikwemerera? Mm. Nizere ko witwara neza. Kubyina bijyana n'iki kugira ngo bizagire aho bikugeza? Jyana na discipline. Na discipline. Urakoze cyane kandi courage. Muri Tomorrow Kid witwa nde? Biringiye Imana Thierry. Thierry. Izina se ryo kuri stage nyine ryo kubyina ni irihe? Thierry. Ni Thierry n'ubundi. Ibintu byo kubyina wabitangiye ryari? Nabitangiye kera. Kera nka ryari? Ufite imyaka nk'ibiri? 10. 10. Wow, ni byiza cyane. Hari n'ahandi wabikoze atari muri Tomorrow Kid? Hari n'ahandi nabikoze, ariko muri Tomorrow niho nabimenyeye cyane. Niwe wabimenyeye cyane. None se iyi mpano ubona uyikomora kuri nde? Kuri papa, kuri mama, cyangwa muri famille hari nk'umuntu wigeze gukora ibintu byo kubyina? Ntabwo yabyigeze, ahubwo arabikora. Arabikora. Wow, ninde? Ni papa? Mukuru wanjye. Ni mukuru wawe. Wow, ni byiza cyane. Ubona ibintu byo kubyina ari ibintu uzakomeza, cyangwa wumva uri kubikora wishimisha, ukazagera ukabyihorera? Ntabwo nzabyihorera, ntabwo nzakomeza, ariko nyine hari ukuntu bishobora kutagenda neza nkabireka, bishobora no kugenda neza nkabikomeza. Oya, bizagenda neza niba ubyiyumvamo. Uko byagenda kose bigomba kugenda neza. Eh. Kubyina bijyana n'iki kugira ngo bizagire aho bikugeza? Bijyana n'ikinyabupfura. Ni ikinyabupfura. Kubahiriza igihe. Kudasuzugura. Kudasuzugura. Eh. Wow, ni byiza cyane. Courage, kandi twizeye ko bizakugeza ahantu kure. Eh. Ese turi kumwe n'undi mubyinnyi w'igihangange. We bakwita gute harya? Banditwa Niyo Nkuru Prince. Bakwita Niyo Nkuru? Prince. Prince. Eh. Izina ryo kuri stage ni irihe? Prince n'undi. N'ubundi ni Prince. Eh. Kubyina se wabitangiye ryari? Nanjye aba ari kera. Bya nyabyo? Ii. Nka ryari? Wari ufite nk'imyaka ingahe? Nari mfite nk'imyaka 7. 7. Eh. Ubu ngubu ufite ingahe? Ubu ngubu mfite imyaka 10. 10. Umaze imyaka 3 yose ubyina. Uzi ko umaze kuba umumaître? Ubu wowe ntusigaye utoza? I? Usigaye utoza abandi bana? Ntabwo ufite? Eh. Ujya utoza? Ndabafite. Ba petit frère? Eh. Uragenda mu rugo ukabereka ukuntu bakora amapa? Eh. Nase kubyina ninde wabigutoje mbere na mbere ugifite imyaka 7? Ni coach wacu Bright. Bright ni wowe watangiye kwigisha. None se kubyina ubona uzabikomeza, cyangwa uzagera aho ubyihorere? Nzabikomeza. Uzabikomeza. Wumva ubikunda cyane? Mm. Courage cyane. Wumva bizakugeza hehe? Ni iki ugomba gukora kugira ngo bizagire aho bikugeza? Ngomba kuzarangira courage, nkazangira umurava, nkubaha ababyeyi banjye, kandi nkazaza nubaha abo ari bo bose, abo duhuriye hose ku muhanda. Ku muhanda. Ngomba kubaha muri mbese. Muri byose ugomba kubaha, ukagira ikinyabupfura. Eh. Yes, ni byiza cyane. Courage, nabonye uzi kubyina cyane kandi bizakugeza kure. Yo yo yo, bogare, bimeze gute se? Umudanseri wa danger witwa nde? Amazina yanjye nitwa Imfura ya Sekeri. Kerry. Hano muri Tomorrow Kid bakwita gute iyo uri kubyina, uri kuri stage? Aba ngaba se banyita Keri n'ubundi. N'ubundi ni Kerry? Eh. Ntabwo se ushaka kuzafata irindi zina rya stage? Hafi ngomba gufata amazina ababyeyi banyise. Niyo uzagumana? Eh. Wow, courage cyane. Ibintu byo kubyina wabitangiye ryari? Ngewe hashize nk'umwaka bitangiye, ntabwo nabitangiye igihe kera. Ah, watangiye ubyinira hehe? Ngewe nabyiniraga mu rugo ngewe ubundi. Kwa kundi ujya imbere ya televiziyo nawe ukajya wigana? Ukaba ubireba nyine ukigana, ukabibyina. Ngewe nibyiniraga mu rugo. Ukumva urabikunze? Eh. None se kuva ugeze muri Tomorrow Kids wabonye hari ikiyongereyeho mu byo wari uzi wakundaga kubyinira mu rugo? Eh, kirahari kiti cyane, kandi nawe wabibonye. Ne, nabibonye, muzi kubyina cyane pe, mwanyemeje. Eh. Ubundi ni no comment, nta kindi nakongeraho. Eh, kabisa. Mugire courage kandi nzi ko muzagera kure. Eh. None ibintu byo kubyina wumva ari nkande, ni nk'iyihe, ninde wabikuyeho nk'impano? Ni umubyeyi wawe, cyangwa se ni umuntu mufite icyo mupfana mu bundi buryo? Njyewe umuntu unyensipiriye ni mama wanjye, kubera ko nawe yarabyinaga kera, yabyinaga traditionnel. Ah, yabyinaga. None se ubu ntabwo uzi kubyina traditionnel? Oya, nzabyiga ariko nabyo nzabimenya. Nageze ngo uducishirize ubu nta na kamwe ko kujya umukoperaho wadushirira. Ntabwo ndakamenya, uyu munsi nakamenye nzakabatamo ntaribi. Okay, urakoze cyane. Turizera ko uzagera kure hamwe n'iyi mpano yawe kandi ntuzacike intege. Oya, nta gucika intege mu buzima. Kandi ugomba kugira na discipline. Discipline ubundi niyo ya mbere muri entertainment. Sawa, urakoze cyane kandi courage. Yes, bimeze bite se wongeye? Umeze neza? Yego. Amazina? Umukiza Christian. Christian. Yego. Muri Tomorrow. Muri Tomorrow Kids. Bakwita nde muri Tomorrow? Christian ubundi. Christian. Yego. Kuki utahinduye izina se ngo ufate akazina keza? Aya. Amazina y'ababyeyi n'ubundi aguma ari amazina y'ababyeyi, ntabwo yahindura. Ntabwo ushobora kuyahindura. Yego. Ni byiza cyane. Impano yo kubyina wayitangiye ryari? Watangiye ibintu byo kubyina nka ryari? Hashize nk'umwaka nyine nangira kubyina. Wabyiniraga hehe mbere? Nanjye narebaga nyine uduchallenge kuri telefone mu rugo nyine, nkabyitoza, ubwo nyine nkagenda amenya kubyina. Ah, ni byiza cyane. None se ahari nk'umubyeyi wawe waba ukomoraho iyi mpano yo kubyina? Ahubwo ni umuntu dufite icyo dupfana, ni mubyara wanjye. Yarabyinaga rero nkabona ni byiza, nanjye bikantera motivation yo kumenya kubyina. Nawe uravuga uti nanjye ngomba kubyina. Kandi Kabisa. nabonye ubizi. Courage cyane. Yego. Ugomba gukora iki kugira ngo iyi mpano yawe ikomeze itere imbere? Ngomba nyine kugira discipline, kwigirira icyizere, nkubahiriza igihe, nkubaha nyine n'abanduta. Ukubaha n'abakuruta. Yego. N'abo uruta ugomba kububaha. Bose. Courage cyane kandi nizeye ko impano izakugeza kure. Kabisa. Sawa. Bimeze bite se boss? Meze sawa. Umeze fresh? Ko mbona nta murare se? Morale ndayifite. Umaze kuruha cyangwa wabyinnye cyane urananirwa? Oya, njye ntabwo njya nanirwa. Urashonje? None se kuki mwaje wavuye mu rugo nta kintu ufashe kandi mwaje amasaha akuze? Ntagifashe ariko kubera imbaraga nyinshi. Mukoresha imbaraga nibyo ra turashonje nibyo. Mwa mwakoresha imbaraga nyinshi. Amazina? Amazina yanjye ni Iradukunda Keve. Iradukunda Keve? Yego. Muri Tomorrow Kid bakwita? Nundi banditwa Keve. Nubundi ni Keve. Ese kuki mwese mwahisemo kugumana amazina yanyu? Nta zina rya stage mujya mushaka guhindura? Aya ntabwo tujya dushaka, iryo twamenyereye ni nyine niryo baba barakwise. Niryo mugumana. Okay, ni byiza cyane, ni ukubaha n'ababyeyi banyu, ukubaha n'uwuriwe. Buri iyo watangiye guhindura amazina nyine ntabwo uba ukiri wa wundi wa nyawe. None ibintu byo kubyina wabitangiye nka ryari? Ibintu byo kubyina nabitangiranye na koca wacu Bright. Na koca Bright. None wumva iyo mpano warayikuye nka hari umubyeyi wawe ushobora kuba abyina cyangwa se nk'uwundi mufite icyo mupfana waba ubyina? Mama kubyina arabyemera. Mama yarabyinaga ubanza. Wow. Niwe wabikuyeho. Ubona kubyina hari ahantu bizakugeza? Yego. Nka hehe? Wifuza ko byakugeza nka hehe? Wifuza ko nifuza ko byangeza ahantu kure nyine hashimishije. Hashimishije. Ukaba umustar nawe kubaka izina ryawe. Urabyiteguye ku mustar? Ndabyiteguye. Byaje rero ubu byatangiye, pfa kuba wifitemo impano. Ntuzacike intege, uzagire discipline kandi uzabigeraho ibyo wifuza. Turi kumwe, courage. Sawa. Bogari. Yes. Kira gutya ariko. Bimeze neza? Sawa. Amazina? Urushimwe Metrezor. Urushimwe Metrezor. Trezor. Muri Tomorrow Kids bakwita? Trezor. Trezor n'ubundi. Ibintu byo kubyina wabitangiye nka ryari? Ngiye hashize nk'amezi abiri. Nk'amezi abiri. Watangiranye none na Tomorrow? Hari umuntu mu rugo waba ukuraho impano yo kubyina cyangwa ni wowe wabyiyumvishemo gusa? Ngiye wabyiyumvishemo gusa. Uravuga utureka nanjye ngende njye kwiga kubyina. Uko mbikunda. Ubona se hari ahantu bizakugeza mu nzozi ujya ugira? Bizangeza kure. Wumva ushaka nko kugera kure hangana gute? Nanjye nkubaka izina nkaba umustar. Ukaba umustar w'umubyinnyi. Nta kindi kintu ushobora gukora uretse kubyina? Ntacyo. Nta kintu uretse kubyina tu, wowe uzabyina mpaka. Mpaka agati gaturitse. Courage cyane. Sister bimeze bite se? Umeze neza? Kutavuga cyane. Kutavuga cyane. Kuvuga cyane. Inzara yakwishe? Yego. Umunaniro ubaye wose kubera kubyina. Yego. Amazina ninde? Kirezi Jennifer. Kirezi? Jennifer. Muri Tomorrow Kids bakwita nde? Banyita Kirezi. Kirezi. Ibintu byo kubyina wabitangiye ryari? Hashize umwaka. Hashize umwaka? Watangiye ubyinira hehe? Muri Jambo. Muri Jambo. Oh, kuki utakomerejeyo? Ya, twatahaga dutinze mu rugo baranyagira. Mu rugo se ubundi bakwemerera ibintu byo gukomeza kubyina, kuza nka hano mu marepetisiyo? Yego. Wumva nta kibazo? Hari umuntu waba warakuyeho impano yo kubyina mu babyeyi bawe? Yego. Ninde? Papa. Papa warabyina? Wow. Abyina traditionnel cyangwa? Oya, yabyinaga imbyino za kera, nabonye abizi kubyina. Urumva ko impano wayikuye kuri papa wawe. Yego. Na ibintu byo kubyina ubona byakugeza nka hehe ubishyizemo imbaraga? Byangeza nka mba numva nyine naba umusitari, nkabimenya nanjye nkajya noza n'abandi. Ushaka kuzaba umutoza nawe? Yego. Ufite intego nziza. Ni nk'iki wabwira abandi bana b'abakobwa bakunda kubyina ariko bakaba batabikora? Bakaba batabikora kwe nyine gushaka gushinga timu, kwishyira hamwe bagashinga timu, nyine bagashaka n'undi muntu ubizi nyine akajya batoza nyine bose bungurana. Ubuse wabwira nk'undi mwana w'umukobwa uti nawe uzajya kubyina nta kibazo? Wabimubwira? Yego, nabimubwira. Wabimushishikariza? Yego. Ni byiza cyane. Ubona ibintu byo kubyina bizakugeza nka kuki? Bizangeza ubuzima bwawe. Ubuzima bwanjye. Byangiza kuki? Nyine mbabona ibintu byo kubyina ari byiza, byangiza ahantu kure. Nkaba umusitari nyine, nkabona amafaranga. Yego. Papa nkamugurira iyindi modoka. Wow. Mama nawe nkamuha amafaranga. Mama nawe ukamuha amafaranga. Ni byiza cyane, turishimye kuba nawe waritinyutse ukaza kubyinana, kandi nabonye ahubwo hari na basaza bawe urusha benshi. Ubarusha imbaraga, ubarusha iki? Umukobwa nawe arashoboye. Mugomba gutinyuka mukerekana impano zanyu, ariko ubishyizemo iki? Imbaraga. Shyizemo imbaraga ni iki? Na discipline. Ikindi? N'ubushake. N'ubushake no kwitonda. Yego. Murakoze cyane, courage kandi uzagera kure. Bimeze bite? Bimeze neza. Witwa nde? Ngabire Jeannette. Muri Tomorrow Kids bakwita nde? Jeannette. Jeannette gusa? Kubyina wabitangiye ryari Jeannette? Hashize umwaka. Hashize umwaka? Wabyiniraga hehe mbere? Aho. Nkaho? Ni ahangaha watangiye ubyigira? Nta nubwo wajyaga ujya imbere ya televiziyo ngo wige ukuntu babyina? Hari umwana twari duturanye twarafatanaga tukitoza. Mukitoza? Nese mu rugo barabikwemerera nta kibazo? Ubona bagushyigikiye? Wumva kubyina bizakugeza hehe? Bizangeza ahantu kure. Ahantu kure? Ni nka hehe wifuza nko kugera? Kuba umuhanzi. Kuba umuhanzi. Kaba icyamamare. Ehe. None se ujya unaririmba? Ngaho ducishirizeho sha. Tubonye n'indi mpano. Turirimbire nk'akaririmbo wumva ushaka, nk'agakorasi mujya muririmba. Uba muri korari? Nk'agakorasi mujya muririmba muri korari. Oya. None se waba umuhanzi utari kwemera kuririmba? Cyangwa urazandika? Wandikira korari yanyu? Wandika indirimbo za korari yanyu? Korari yanyu yitwa gute? Namaze Uwiteka. Namaze Uwiteka. Ikorera muri hetorero. Abo nutubeshye koko. Group badacogora. Group abadacogora. Abadacogora. Okay, ni byiza cyane. None se kubyina ubona hari aho wabikuye cyangwa nibyo byo kwandika nk'indirimbo? Umubyeyi wawe hari uwigeze abikoraho? Oya. Ni wowe wabyiyumvishemo gusa? Okay, courage cyane rero, turizera ko impano yawe izakugeza kure. Yego. Wabwira icyo abandi bana b'abakobwa? Kuzaza baza tukabyina. Kuzaza baza mukabyina. Nese abadashoboye kubyina? Bakabigerageza. Bakabigerageza. Sawa, urakoze cyane kandi courage, uzagera kure. Nka koca w'aba bana ba Tomorrow Kids, ukuntu bari kubyina ndabona ari ibintu bitangaje, barabizi pe. Ese baba baza babizi cyangwa ubaforoma bageze hano? Ni ukuvuga ngo hari uburyo umwana afite impano, afite wenda nk'impano nk'aba babyina, ugasanga afite impano yo kubyina ariko yarabuze umuntu uyikangura. So kuvuga ngo ndabaforoma, ahubwo baza bayifite mu gihe nkabamotiva. Yego. Njye nuko mbikoramo, ariko hari n'abaza nyine nkabaforoma, hari abaza bayifitemo nkabatera motivation bagakomeza kuyikuza, noneho hari n'abaza tugira ngo tubaforome guhera kuri zero. Nta kintu ushoboye. Ariko nyine akabimenya se? Akabimenya cyane. Akabyina nk'ibintu nabonye bari kubyina. Nagwa nk'urugero rw'uwo mwana nyine waje nta kintu azina gito, ariko ubu ngubu asigaye ayobora stage. Aka kazi katoroshye. Ntabwo koroshye, gusa nyine bisaba nyine kwitinyuka no kwigira icyizere ko nyine ibyo ukora ewana ubishoboye cyane. None se ubu nabonye mufite abana benshi, harimo n'abandi nagiye mbona bazamo bakagenda, muba mwakira abana bose cyangwa hari umubare mufite muvuga muti n'uyu nguyu nta bandi bana tuzakira? Okay, ni ukuvuga ngo team ukiyifonda ubundi uba wemerewe kwakira abana bose, ugakora selection, ukavuga ati ushoboye cyane ndamushyira aha, udashoboye cyane mushyira ngaha, none ukazagira nyine abana ugeze ukavuga ati ntabwo nzongera kurenza aha ngaha. Ariko twebwe ubu tugejeje uko tugejeje aho tugeze, ntabwo tukiri kwakira abana. Ubu nta mwana uza mushyashya? Twamwakira tukamutoza akamenya, ariko ntabwo yakwitwa ko ari umumember wa team ya Tomorrow. Ariko kwiga biremewe, akaza akigana n'abandi. Kwiga biremewe pe, yaza akiga, ariko yashaka ko kwinjira muri team ya Tomorrow Kids hari ikiguzi, hari ibiguzi agomba nyine gutanga. Kubera ko hari aho mumaze kugera. Kubera ko aho tugomba kugera, urumva byaratuvunnye cyane pe. Byaratuvunnye dutangira, umuntu nyine yajyagamo for free, ariko aho tugeze ushobora kuza tukagukoresha practice zisanzwe, ariko washaka kujoininga ugatanga amafaranga. None se ko muba muri kumwe n'abana, ababyeyi babo ubu baba babizi bose, muba mwarabamenyesheje cyangwa muraziranye ukundi kuntu, hari ukuntu mukominikana nabo? Ni ukuvuga ngo buri mwana wese ubyina muri Tomorrow Kids, umubyeyi wese mba afite nimero ze z'uwo mubyeyi, ku buryo uvuga ati umwana uyu munsi araza muri practice, ejo ntabwo azaza, ejo bundi dufite shoot, umwana akaza ahangaha, umubyeyi azi ngo umwana agiye saa 7 arataha izi saha, niba aje mu gitondo nabwo arataha izi saha. Ni byiza cyane, mufite organisation nziza, kandi turizera ko izi mpano zitazarangirira ahangaha, zizagera kure. Zizaba mpuzamahanga, kuko ibintu byo kwentertaininga ni ibintu bihoraho, ni ibintu bihora biza ari bishyashya, bigenda bigera ahantu henshi hatandukanye. Hari ikibazo nshaka kwibaza cya nyuma. Nabonye muri kubyina indirimbo za moderne cyane cyangwa zigezweho cyane. Ese kuki mutibuka umuco wacu? Ntabwo mujya mubyina indirimbo z'ikinyarwanda, indirimbo nyarwanda, ngo mukore challenges z'umuco nyarwanda? Ushaka icyo ushatse kumvikanisha, ushaka kuvuga traditionnel. Ni imbyino zindi za gakondo nyine, nyine ni umuco nyine w'abakera, ko abantu ba kera nyine bakundaga kubyina izi ndirimbo za moderne, ntabwo bari bazizi. Bari bazi nyine indirimbo za traditionnel. Rero ibyo ngibyo uje tumaze iminsi turi kubyigaho cyane, ariko kugeza magingo aya si ukuvuga ko tutazizi pe, turazizi kuzibyina traditionnel, ariko ikintu kitugora kimwe ni ikintu cyitwa ingoma. Ingoma. Buriya ibambye iyi ngiyi y'uruhu? Y'uruhu. Urabibona uburyo gaturekano nyine ukakavuza nyine, abana nyine ewana bakajya muri mood. Bakajya muri mood. None se ko n'ubundi mukoresha nk'indirimbo ziba zicuze, ntimushobora gukoresha indirimbo ziri umukoresheje radiyo, wenda akaba arizo batangira kwigiraho? Nabyo birakunda, tuzabikora, ariko akarusho biryoha neza iyo hari ingoma nyine n'umuntu n'umukaraza nyine wayo uzi kuyikoma fresh. Ese hari uwo wizeye muri aba bana ufite uzazikaraza? Ewana njye arahari, njye ndamwizeye cyane, mba mbafite reka. Njye mba mbafite ewana, n'indirimbo za gospel zose turazivibinga, si ukuvuga ngo twagiye muri moderne zonyine, kuko iyo urebye ku mpande zose hari uburyo usanga umuntu umwe adakunda moderne, adakunda traditionnel, ariko yagira ku ndirimbo z'Imana za gospel ugasanga nawe yisanga. Izo zose rero twashatse ko twebwe twijyana muri nyine mu njyana zose, mu mbyino zose twebwe tukisangamo. Nizo za traditionnel, njyewe ndibutsa abafana banjye nyine bafana Tomorrow Kids, mbashishikariza nyine kudusengera gusa, bakadufasha n'amasengesho, badufashe ibyo dukora ewana bijye biza nk'umugisha nyine. Bizanagere kure. Bizanagere kure. Kudusengera bizazana n'amafaranga. Urumva, dusengera bizazana n'amafaranga, kandi ndanabashimira cyane aho bagejeje badufasha, kandi namwe nka Leonesta All Talent ewana. Congratulation. Murakoze cyane. Wakibutsa abantu platforms za Tomorrow Kids, kugira ngo niba hari n'ufite ubufasha atari ubw'amasengesho ahubwo bw'ibikorwa, ku buryo yabona uko ababona. Okay, si n'ibyo gusa, ushatse watubonera kuri platforms cyangwa na nimero isanzwe. Yego, wabitanga rwose. Wenda kuri YouTube ni Tomorrow Kids Official, kuri TikTok ni Tomorrow Kids, kuri Instagram ni Tomorrow Kids, kuri Facebook ni Tomorrow Kids. Nimero wadushakiraho ni 079 079 17 17 14 14 63. 63. Turizera ko abantu barakurikirana iki kiganiro twagiranye bazaguhamagara cyangwa se bakanakwandikira, ubundi bagakomeza guteza impano imbere z'aba bana, kuko ni abana b'abajyambere kandi bakwiriye gushyigikirwa. Wakoze cyane rero, Coach Bright. Yo to, kandi nyine ibihe byiza kandi akazi keza kanyu kazahirwemo cyane kabisa. Murakoze cyane. Turizera ko n'ubutaha nitubakenera muzaduha karibu, twongera tukagirana ikindi kiganiro. Ewana, you are welcome, amarembo arafunguye. Sawa sawa. Twari hano kuri site ya Tomorrow Kids, twari turi kumwe n'abana, turi kureba ukuntu babyina. Twari twinyuriyeho dusanga bari kubyina kandi ni ibintu byiza, twifuza kuganira nabo. Nawe ukurikiranye Lioness All Talent cyangwa se Lata, nakubwira nti ukore subscribe, usangize abandi impano ziri kugenda zizamuka, kuko hano ducishaho impano zose: ababyinnyi, abahanzi, abaririmbyi, abacuranzi, abakinnyi ba filime, aba models, abakora fashion, mbese ibintu byose kuri Lioness All Talent uzabisangaho. Tuzasubira ubutaha rero. Ciao, bye.